Ikaze cyane kuri The Fina Topic wakoze kubana natwe niba ari ubwa mbere ubanye natwe jya hasi kandi subscribe tujye dukomeza kubana buri munsi. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku busobanuro bw'izina Aline. Niba witwa Aline ndagushuje cyane ukomeze kugira ibihe byiza. Aline ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikidage risobanuye umunyacyubahiro. Aline agira igikundiro kandi arangwa no kwihangana mu buzima bwe. Aline ni umukobwa ureba neza, useka neza, ugira ukuri n'amatsiko ndetse unitanga cyane. Aline kandi abakunda umuryango we iyo yashatse, ariko niyo atarashaka abakunda ababyeyi be cyane. Aline yita ku muryango we cyane kandi aba yumva yakorana n'abandi bagashima ibyo akora mu gihe hari icyo yakoze ntashimirwe. Icyo gihe bimuca intege cyane. Aline akunda gutembera, yumva vuba kandi ashyira mu gaciro. Aline ahorana icyerekezo n'intumbero y'ashaka kugera kandi usanga aba afite imipango akagira n'icyo akora kugira ngo ayigereho. Aline ni umunyembaraga, umunyamurava kandi agira umwete mu byo akora. Aline ntajya acika intege, akunda kwigenga no kubaho mu bwisanzure. Aline ahorana imigambi yo gutera imbere no gushakisha amafaranga mu buzima bwe. Aline ntago akunda abantu bamutesha umutwe kandi yarakaye bimara igihe kirekire bitarashira. Aline ntajya yihishira, agaragaza amarangamutima ye kuko kugaragaza ko yababaye cyangwa yishimye aba yumva nta soni bimuteye. Aline kandi iyo atakwiyumvamo kubikwereka cyangwa kubikubwira ni ibintu bimworohera cyane. Aline kandi ngo mu bikorwa bye ahuza n'abantu benshi kandi akunda gukora cyane. Uwo yari Aline twagarutseho uyu munsi. Nawe ushaka ko tugusobanurira izina jya hasi muri comment section, ubutaha tuzarigarukeho. Mwakoze kubana nanjye, nibitarakora subscribe jya hasi kandi subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. Mwakoze, mugire ibihe byiza.